izi nizo sheri bimeze uko sawa amakuru yawe se meze neza uri mu rugo njye meze bon sheri umpamagara ugatuma ngukumbura ntawe ubeshya ko utampamagaye ntegereje ko nawe urampamagara ariko njye nari no kuguhamagara byari ubwo maze umpamagaye nari ndi kubitekereza yego nose bebe makuru yawe ko uba utuje cyane wowe kumbwira ngo igihe wari ugiye kumpamagara utampamagaye amakuru yanjye ni meza ntuse kuri kuvuga gutya nagukumbuye nyine irungu rikanyica ituma ngira irungu mba nagukumbuye n'irungu rikanyica niyo rungu se bebe ntabwo mba naguhamagaye ntabwo mba naguhamagaye kumpamagara se biba bihagije sheri ntabwo biba bihagije ariko nabyo biba bikenewe sheri tuzabana ryari ubundi kubera iki mbajije gutyo babona nyine bitinda mbwira ngo tuzabana ariko bigatinda bebe humura urumva ushaka ko tubana cyane se sheri rega nyine birakenewe tugomba kubana vuba byo byiza njye gutama mbona uri gutinda humura vuba turabikora sibyo ndabikurikirana turebe ko twabana ari shuwa ya mushuwa bebe usubize ko nkunda se sheri yumva nishimye humura turabikurikirana vuba twibanire ntuzongere kunkumbura ujye uhora umbona sheri basi bikore vuba ndishimye ya bebe ngaho rero reka mbe nkusize ngira utuntu njyamo turasubira sibyo sheri uragiye yego nyine ndaza kongera kuguhamagara mu mwanya uri buze sibyo ugiye vuba nawe bebe turasubira sibyo turasubira mu kanya dore amasaha yaragiye sheri nawe umpamagara uri kwihuta se kano kanya bebe ubwo ngubwo ntabwo turaza gusubira bebe turabyutse se bebe nabyutse kumaze kiryamye meze neza meze neza uko se sheri wowe kunsiga mu buriri ukagenda njyenyine ukansigamo amahane yawe yagusizemo niba wari usinziriye mwese iyo unkangura kumva byose yashishije ariko ntumbyukiye mu stress tw'akazi tugahinde gutunganya sheri ku buryo wansiga gusa hari ikibazo bagize ntabwo uzi nababaye ubwo se ikintu cyanjye mbona ikindi cyawe nta nubwo kinambwira cyakubaye ikintu kinini byatanze cyabaye kinini umeze neza se meze neza kutishimye shimye nababaye wansize mu buriri njyenyine ndazi bebe rero amasaha yageze wowe wiyiteho uryame urye ubwo ngubwo ntuza kumva umeze neza waruhutse ufata agafunguzo kawe si ugafite ufunge noneho ubwo ngubwo turavugana nimugoroba nawe hari ikibazo
Baby, karibu. Si. Wabonye? Nabonye You are welcome, baby. Wow. Se kukuyemo. Nabirenze. Ngaho icara rero. Baby, karibu rero. Merci. Merci ça chérie. Neza izuba riba ryabaye izuba. Rero ntabwo wumva ushyushye. Nabirenze. Shiri rero ni ahangaha ubu ngubu nibera. Shiri hano hantu ni heza cyane. Urabona ni hanini harisanzuye. Nta guhangana na hahandi twari turi. Shiri nose byose ko mbikesha wowe. Ntabwo washyizemo imbaraga nyinshi yo kumva. Shiri ni inama zawe. Ntabwo ari inama se ku mutwe wawe. Nazo ziba zikenewe. Ntabwo ari njyewe gusa nawe uba wabigizemo uruhare. Yego. So baby. Rero ubwo nitukora ubukwe tuza ibiremo hano. Dore kubera ukuntu ari hanini. Ndaza nkabura ikintu nkora irungu rikanyica. Nanjye nkumbuye kuza nyine turane. Sheri umvuze ubundi se wahise uhigumira. Ntukajye unyoshya nawe. Tukazaba dukora ubukwe. Oya sheri tugomba gukora ubukwe tugatumira ababyeyi inshuti n'abavandimwe nabo tukabashimisha rega tukabereka ibirori birabashimisha cyane. Sheri buriya ababyeyi nyine nibo badanje baba bagomba kubibona. Umva birabashimisha cyane sheri. Bakishima bakabona umwana wabo yakoze ubukwe. Noneho uba usanga abasaza banjye umva babyishimiye bambaza bakumbaza bamaze kukumenya. Noneho ibaze bumvishe ngo twakwiye kubana gutyo gusa. Ariko sheri rero nabuze kujyana n'umukozi rero hano aribwo nyagera. Ibintu byose mba nabyoroheje nabuze nibarirwa no kukwakira ntacyo kurya gihari. Kubyibura hari fanta, hari utuve rouge, hari champagne uramutse. Ndanywa champagne. Cyangwa akaviwe byagutwara. Oya nawe urabizi si ubizi. By'amasukari Uko bimeze njye nikundira ntago njya nkunda ibintu bihiye. Nshaka kubyibuha bimeze. Kugira ngo ujye nk'ubihe nanjye nk'ubihe sheri. Oya nyine ukanywa. Joyce. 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 Guhamagara baby wanjye inshuro zingana gutya. Baby. Natinze se? Ya ntago ari cyane. Asanze muri firigo byakonje cyane manza gushaka bitagize. Aho rero ikinyota dore isaha yakuze. Ibi narinzemo. Ya ntago ari cyane. Kanywa rero. Nzumweho rero. Kandi yanjye iri kuyibona.
Mwabanzi umweho hano. Wavuze ngo ndakuroze se? Oya sheri oya. Nta kibazo rata. Ibi bintu uri kunywesha by'imitobe. Ibyo byiza ujya nywa nk'ibi. Kameze gute? Kameze neza, gakonje mu rugero. Nungu ibi ni byo ushaka. Ibi ngibi mba nishaka. Undi tubona uzajya uhora n'ibi bintu. Sishe uragira ngo nzaye nk'ibihiye, nawe unywe ibihiye. Ugashaka nyine koroshye. Namubwiye ngo unywe ibyuma cyangwa bya biyoga mbona bindi. Ibi ni byo byiza. Ushaka kuyimaramo ariko wari ushonje. Ugomba kunywa nk'abagabo ndetse uriya amakantu kangana kuriya. Bibi none se haryo mama zapanga kujya kureba mama wa Eliari tuzanamusure ngire n'utuntu mushyira. Urumva ushaka kumushyira nk'udukizo. Icyo bakunda mama nzikireka kumushyira ibijumba n'imyumbati n'amashaza by'abakecuru n'abageze. Yewe ibijumba kuko nabyo yabyakira se ababonye nyine bimushyiriye ubikunze mbese yabyanga. Mbere y'uko nyine dutegura ubukwe no kubanza tukajya kumureba akanabera n'umugisha ati bana banje. Uko bimeze ababyeyi bakaduha umugisha. Ni ukuri gira vuba tugire vuba tubane nshaka ko twibagira. Kanaye bisha mama ni ukubana gusa ushaka. None se si unkunda? Ndakukunda cyane. Uko mba mbivuga nkabona njyewe se nta kibazo kubana nawe umeze nkaho ejo mu gitondo birabyuka bigahita biba. Mva nese habura iki? Ubundi habura iki? Ibintu byose bigomba kugenda nyine mu nzira yabyo ko ntabwo twabikorera umunsi umwe. Uza ujya wumva bamugana bavuga ngo ngihajya ngo ibyaye ngo ibihumye ngo ibyaye ibikize ngiye ntabwo nyamenya imigani. ngo ibyaye yihuse ibyara ibihumye. Ariko ntabwo twebwe byaba byihuse cyane. Cyakora nyine ariko urumva ibintu tubise tubyihutisha ngo turashaka ko biba mu minsi 2 umva ibintu bitagenda neza. Ntabwo ari mu minsi 2 ariko nyine tukajya tubipanga bikava mu nzira ese tukabishyira mu bikorwa. Nise najya mora hano nkagira nkagenda nyine nese kugenda bashaka ko twigumanira shabuze ntabyo buzeho. Ariko nyine bizagira uzi uhagumye ubyuka mu gitondo uharambirwa. Ntabwo naharambirwa ubu kurumba nyumva ngiye nyine nuko atari ibishoboka nanahigumira ariko ntabwo nahaguma. Genda we wahigumiye shuwa naringize ngo wabyemera. Shiri basi reka ngende tuzasubira. Ibintu bizabigera ahantu twishimye tumeze neza ndagiye. Oya shiri nta kibazo reka ngende. Hari utuntu nabwiye umukozi ankorera ndamubwira ati ibindi abireke ndabyikorera amagezi. Ndabiketse utubundi twa tuntu twakunda ndabizi ushaka kwikorera wabimenye. Sawa nyine basi turaza n'icyo utakinyweye akashwana nanyweye umva nuko ngo umayinze ibyo nyine nabibona. Sheri basi ndaguherekeza ese hari hashi none se ndagenda gutya merekeza njyana ikirahure cyanjye ngenda nguherekeze wenda
Hello? Engineer amakuru? Meze neza? Natwe tumeze neza nta kibazo. None se engineer ya nzu nturayuzuza koko? Nakubwiye ko nyikeneye. Nakubwiye ko nyikeneye cyane kandi niyo nshaka gukoreramo ubukwe. Sinakubwiye ko nshaka gutungura chérie. Nyuma y'ibyumweru 2. Waba ugize neza cyane, ndayikeneye rwose. Ndayikeneye cyane, uyimpaye muri ibyo byumweru rwose waba ugize neza, kubera ko niyo nshaka guteguriramo ubukwe. Ko yambwiye ngo mu byumweru 2 gerese. Baby, meze ute se? Meze neza. Meze neza. Uri gusa neza. Nisi bebe ariko ntawe rero uba watinze. None se ntiwambwiye ngo ntuhari nari gusanga ndi hano. Nisi niwari no kumpamagara kandi sinago wageze nkahita nza. Ndamubwira nako kaza. Wamaze kumbwira ko utari hano, ndavuga nti n'ubundi sinaza ngo nkubone. Yego. Ntacyo ubwo wagize wenda manshi turi buze kwishima. Wari umeze neza. Cyane neza. Bon, ariko nari mukumbuye buriya. Nanjye nari ngukumbuye. Nari kubibona. Seka tureba. Nari ngukumbuye. Mubonye hita numva ndutse disi. Ko rero nanjye mba narangaye pe. Uyu munsi ni muri weekend, sinanahamagara chérie. Ese we ko nawe batampamagaye, ko buriya usanga yananiwe. Nahamagare numva uko ameze. Nze gusa cyangwa mbona ko turi kumwe. Yaramfashe none arakubye. Nanjye mba numva twakwigumaniye. Unknown caller. Chérie, ko mbona udatuje. Ni bande bari kuguhamagara? Umura n'abantu bo ku kazi bari kunesha umutwe. Ese baba bayoboye ko ari muri weekend uba ugomba kuruhuka. Tuza bituza nta kibazo. Iyo hariya bareke nyine baraza kugera aho babereke. Unknown caller. Shiri bareke. N'abantu bo ku kazi bose ujya n'abantu bo ku kazi shiri nta bindi bintu. N'abantu bo ku kazi ngaba bareke sibyo. Ahubwo soshonje. Igendera ahubwo tujye gushaka ikintu uri kuri burye woga turuhuke sibyo. Ngo umuntu ari kumureke. N'uya uriya muntu namuretse. Ntabwo bamwitara sibyo. Nanjye. Chérie ko ndi kumuhamagara ntafate telefone. Yabaye iki? Yaba yagiye mu kazi kandi ari muri weekend? Ese ikihe kibazo?
gusa niba buriya cyangwa se hari n'ibindi aho tantine arihera umukobwa se wambuze Allo oui baby uzi neza umeze ute se nabonye wambuze pe wambuze inshuro nyinshi kabisa oya impamvu nari mfite umuvandimwe wanjye wagize ikibazo nyine yari ari kwa muganga ndasohoye rero wambuze so I'm very sorry kabisa ubwo ngubwo mwihanganire ntabwo biri grave cyane nyine nsanzwe bidakomeye ariko nyine urumva nyine nagombaga kubyitaho nk'umuvandimwe it's okay oya nabirenze biri ku murongo nasize biri ku murongo wowe tuza tu ahubwo numve ngo nananiwe cyane reka nkaba nduhuka okay. I love you so baby Allo Oui, baby. hano bite Meze neza. ukuri yawe Neza. meze neza Yego. none se hari ikintu nashaka kukubwira Bebe, bakubwira iki? urabona ku kazi na bagize gahunda nyine zitunguranye zituma bampanga akazi none nyine ubungubu bibaye ngombwa ko njya mu kazi nyine like nk'ibyumweru bitatu cyangwa nk'ibyumweru nka bitatu bibaye ngombwa ko bampanga akazi like nk'ibyumweru nka bitatu cyangwa ukwezi nyine bizaterwa Sheri, muri iyi minsi yari konji yawe. Si yari konji yawe ibyumweru bibiri byose si yari konji. nyine yari konji ariko kubera ko habayemo akazi byabaye ngombwa ko nyine bampamagara barambwira ati konji tubaye tuyisubitse ubwo ngubwo biragira Sheri, Hmm? nzi yuko aribwo tuzapanga ibintu by'ubukwe bwacu muri konji bari baraguhaye, ubwo bizagenda ute koko? nyine ndabona nyine ihangane ubukwe se tuzabukora umura ndahari nawe urahari ikigiye gukurikira cyongeye gukurikirana nyine ibyo bintu turebe ko twabigira vuba nyine nyine ubwo nyine ndareba ukuntu nyine nanjye ako kazi nkakurikirana ndebe nyine ukuntu biri bugende wenda bikarangira vuba tukigira natwe mu bukwe bwacu tukibana kubyumva neza useze
ntabwo ndi kubyemera neza nese bari baraguhaye konji none uti n'abagushoje ku kazi kandi aribwo twakagombye gupanga ubukwe neza ibintu byose tukabishyira ku murongo none nyumvira ngo ugiye mu kazi bose tuzabikora ryari ko dufite akazi kenshi. Humura ariko nawe ntugapanike, humura bizajya ku murongo. Turabishyira ku murongo. Ngiye kugenda muri ibyo bintu vuba mpite ngaruka, bishobora no kudatwara n'igihe kiri, nshobora guhita nkubwira ngo byanarangiye twipangira ubukwe. Humura subize, ntabwo byaba byaratuvunnye gutya ngo niye nibyo ariko reka gutegura ubukwe biratinda, ni ibintu biba bitoroshye umuntu aba agomba gutegura cyane abishyizeho umwete. wowe humura sibyo, byoroheje kandi humura we ntugapanike sibyo, humura kabisa sibyo. Ngiye ni ukujya ejo mu gitondo nyine ndabyuka ngenda nyine muri ako kazi, ubundi ndahita nkuhamagara mubwire ukuntu gahunda tuzipanga. Humura usubize ko ngukunda sinanjye, kandi wumve ko uko ushaka ubukwe nanjye niko mushaka. nta kibazo. Ntari bibi we turavugana. Sawa witeho sheri, kandi wibuke ushaka ukuntu nyine wakora utuntu tworoshye urye wiyiteho ushobora. Sawa hani nta kibazo ndabikora, nawe tekera sheri ubikore kandi ndabizi nawe ujya ugira ntiwiyiteho ugasanga wicishije inzara. ndabikora cyangwa umbwire nze mbikore. oya bebe ntabwo wakigora. ariko nta na kibazo nese ko biri mu nshingano zanjye. oya nta mpamvu, ngiye guhita mbikora maze ndanabigufotorera ninjya kurya kugira ngo wemere ko nabikoze. ubinyereke mbibone kuri kurya. Ntarebe biragira ngo bazavuge ngo wakoze ubukwe warishwe n'inzara. oya humura. sawa urare neza shuri. nawe urare neza. ndagukunda. ndagukunda ibyo ngo ndamubeshye byibura k'umweru tunakora ubukwe, nabanje kwivaniramo ibiri ibyo wanjye kamuhamagarisha. ariko nawe ahantu nzimukira azahabwirwa niyo mu ijuru. hano guhita nishakira nanjye ntabwo nashaka nabanje kumusezera. Hello? Yangu, who is this? Oh yes. Uri mu rugo? Wow. Umva ngaho nyine ngwino mu nyine tu. Yaramwumbuye se. Umva dufite nk'ibyumweru nka bitatu. Oya humura kabisa. Nyine mfite konji. Rero ndagira ngo kabisa iyo konji turi kumwe nyine. Yes. Nyine ndagutegereje mu minota mike kabisa, fata. Ngiye kubwira wa muntu nyine utwara ya modoka za gufata, ngiye kubwira umushoferi za gufata nyine cyangwa umutaximene. Ntubagira vuba kabisa, numva ndagukumbuye birenze pe. Ibyo sawa. ndabizi ko hashira ibintu birajagaraye. ubwo yagiye mu kazi buriya nta kintu na kimwe kiri ku murongo. nanjye mba nabuze umwanya, nta bintu mba nitayeho
bibaho pe bashaka ukuntu njya kumukorera amasuku agenda njya kumukorera amasuku mu rugo ibintu byose mushyire ku murongo uzasange hameze neza Baby meze neza sheri meze neza twambaye amasuku mvuye muri dushe ahubwo nakubuze muri dushe ndakuhamagaye nawe mu bindi cyumba ese kuguhamagara kandi nari nzi ko n'ubundi uri buze nise ko yicaye gutyo nta kintu uri kumva nicaye gutya nyine nari ngutegereje nise muzanira iki muzanira akavese ndagashaka cyangwa uhamagara ndabyanye by'amata zana icyo ushaka bebe afata rero nze nkubwire noneho ko karyoshye cyane bebe kararyoshye baza ngo ni ibiki siko mbona utishimye ntabwo ndi bukubwire ndishimye sheri mbwira manza wishimye mbone wishimye ndishimye uragira nishimye gute umutubizo 20 20 twose kuto umva se ebuze ibintu birenze se ibintu birenze utambwira ngo urose kuvuga ngo urabizi uvuga ngo ntabyo nzi mbwira uzi shaka kugurira imodoka yego ndishimye shaka ko nyuma y'uyu munsi mbijyamo tukareba ko twayituma ahira ikibazo nayo nzahita nyimenya rero ubwo ngubwo ibindi biri imbere nibyo byiza iwanjye mbona yanjye sheri ndagukunda nawe ndamukunda subiza niyo mpamvu nyine ari wowe wenyine nahise yego none se bibi iyo narahamba ni mu kazi rero wacha gukambara ngarahera rero kamaremo ubundi urakoze cyane sheri twigira mu cyumba tujye kuganira sibyo ubundi noneho urishima kurusha umva n'ubundi ndishimye pe ngo usiko usigaye umwana umva ni njye umwe usigaye numva muri amazi yego sheri nawe rwose yego bebe rero nanjye reka njye hejuru njye koga sibyo ubundi ndasanga nawe ugasoje biroroshye ndaje sibyo sawa nawe yasize ibintu mu nzira none se urinde ahubwo se ari njye nawe ninde wabaza undi ngo urinde kandi njyewe usanze hano iba ukubaza urinde hano njyewe ni kwa sheri asheri wawe ahubwo se wowe urinde none se ubwo bikubwira gutyo wumvishe iki sheri wawe wuhese sheri wawe wahe hano naje ni kwa sheri wanjye
wowe wageze hano gute? kwa sheri wawe Nzi ko nta muntu wari uri hano adahari yagiye mu kazi, wowe waje gukora iki? wahageze gute? iko se muko hano habaye kwa sheri wawe ryari? ubu ngubu iminsi maze hano wibutse ko hano ari kwa sheri wawe? Ese wabaze iminsi ingana ute? ntabwo ushinzwe kumenya iminsi mpamaze, ariko ibintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva, ntabwo byumva cyangwa wayobye. Sheri yagiye mu kazi amaze igihe adahari, nari nje kumukorera amasuku kandi nari nzi neza ko nta muntu bahageze gute. wari uje kumukorera amasuku? Ya taha rero amasuku usanze nayakoze. kuva ryari se? kuva ryari? ahubwo wowe kuva ryari? umukobwa ndi kukubaza nkumva nawe uransubije, ndakubajije kuva ryawe nawe uri kumbaza, ibyo bihuriye he? Nde ufite agasuzuguro kenshi. ibintu uri kumbaza ntaho bihuriye. sheri wawe uri kumbaza ninde ko ntamuzi? sheri wawe ninde ko nuwahe? ndabona usa n'umuntu utararezwe, ndabona sinzi nta n'umuco ufite. nkamwihorera ahubwo njye ngiye mu cyumba. umva mukobwa ahari wabonye nakubashye ukagira ngo urebye nabi ntabwo urushye. uri kunyumva? umuntu uri gukora uramuzi. nakubashye icara hano nakubashye ugira ngo nshatse kukubahuka nagukubita ukibaza hasoni. ese uruwaye? umva muko uzi ko nakoroheye ukagira ngo iyo nzobe sinayihindura urukara. ubundi wowe wateye uturutse he? we atansiyo sibyo wiyubahe. wansanze hano ufite uburenganzira ahubwo nanagusohora nkagutanze igipanga. we ubundi wowe uruwa uruwa he? umva nkubwire wa mukobwa, niba uri umukobwa niba uri umugore mba rero mwe wasohokeye hano ukidekura ariko nkurekura ujye hehe? ubundi wowe ubundi ndi kukubaza neza ute se na sheri waje ryari? sheri ngaho ndebera nawe uyingirwa mukobwa agiye kubona mbona ninjiye usundi nkubise reba ibisebe yanciye hano. nuwahe ko yaje ambaza ngo sheri ngira iki n'ibiki? nuwahe utansubiza? baby uyu se? uyu nyine ngaho uvuga. nise waje ryari kutigeze umumagara? umaze iminsi uri mu kazi ariko ese nari kuguhamagara kandi waragiye mu kazi? niko kazi bambwiraga wagiyemo. sheri ese ko waje sheri wawe ko mubonye watashye wagiye ko sheri wawe wamubonye? iyubahe basi bireke. sheri niwe ndi kubaza. ko ntabwo wigeze umumagara. ubabajwe nuko njye guhamagaye nkaba nsanze uri muri ibi byose ndi kubona. warambeshye ngo wagiye mu kazi, ibintu byose twari turi gupanga ukambwira ngo wagiye mu kazi ngo ntuzaboneka, ubukwe urabwishe gutya wari wibereye muri ibi ngibi, naho ngiye ngo sheri yagiye mu kazi ngo ngiye kumukorera amasuku. nagusobanurira ibyo ndaza kugusobanurira sibyo? umva yubahe, ntabyo nshaka byinshi byo kwinsobanurira, n'ubundi byose nabibonye. ibibereye hano wowe ntabwo ubibonye byinshi, n'ubu ndacyabibona. ndaza kugusobanurira sibyo? uri kunsobanurira iki? ariko wagiye mu kazi? ko nagiye mu kazi. mbese konji yarahindutse, wagiye mu kazi? niko kazi wambwiraga wagiyemo, konji yarahindutse ngo ntabwo ikibaye ngo ngiye mu kazi, uri kumwe n'intuza hano ntazi. akoze sheri iki kintu wagisohoye ukagishyira hanze? umva mada yubahe, ikintu ntabwo ndi ikintu. ubundi ari kuza hano mu buhe buryo?
uyu ni sheri wanjye sheri ngo inde tuje nyine umwubashye ngo ni iki sheri ariko ndagusobanurira sibyo uransobanurira iki tugiye gukora ubukwe twiteguye ubukwe urangije nkaho utaje ngo twitegure ubukwe wazanye amahabara hano mu nzu atasiyo muko ntabwo ndi habara uri kunyumva neza bibi I'm sorry ariko ndagusobanurira sibyo ase sheri we kuki ibintu waba wabikoze nyine bibi buretse nakuburetse bendetse ikisi bibi ndagusobanurira ibintu sibyo baby ngo nakobe byose ni ibiki ko ndeba wabuze n'ibyo uvuga ariko baranakuroze buriya wowe uri muzima ariko ngaho ibaze nk'ibintu bunkoreye abantu tugiye gukora ubukwe twitegura ubukwe ibintu byose dushyire nurangiza nze ngo wagiye mu kazi nje kugukorera amasuku nsanga warazanye intuza hano mu nzu agasuzuguro bansuzuguriye hano kuki wabibye wowe tugenda wantuzaho baby ntunkoreho ndagusobanurira ntunkoreho niba uriya ari sheri wawe njyewe ndi iki cyaha nyine ariko bibi mbabarira njyewe unarebye nabi nanakwica nta soni umwanya wanjye watumye nta hejuru yawe nyine bibi ndagusobanurira n'undi munsi ntuzongere kumenyera n'ikindi uzi n'ikindi urakizi